Ubu ibi ngibi biba bigira ngo bidufashe ko ibirungo byinjiramo mo imbere. Ngira ngo ahangaha ibirungo byajyamo, ugahindukiza n'urundi ruhande. Wa muntu we wakwigurira agafi ukakitekera. Yes. Isamake yacu, ifi yacu turi kuyisiga. Hamwe nababwiraga ko ushobora gushyiramo ibirungo bigahira rimwe. Kandi mujye muduha ibitekerezo byanyu n'abatumirwa bacu, ndashaka kubazana tukajya dusangira kuri table. Mvugira ngo B1 Gin ku isi hose, mvugira ngo Mango 4G nayo ku isi hose d'abord, ubundi umvugire ngo tubane neza, duharanire kwimakaza umutima w'urukundo. Yemere rero, reka nitemo banzanira agatunguru hariya, iyi fi nyereke ko ibyo yigize mu mazi, mu mavuta bitari gukunda. Ciao! So ni ukuvuga ngo Imana izabahana nyine. Eba mumenye yuko ibyo mukora rwose ntabwo Imana ibyemeye, na Bibiliya byo musomera abantu rwose ntabwo byemewe. Ngo nyita Ama G The Black. Yes, nongeye kubasuhuza ahantu hose uherereye ku mpande zose z'isi, waba uri muri Afurika, waba uri Nigeria, waba uri Australia, waba ahantu hose waba uri, ni kwinterpreta. Waba utayafite ntabwo yapfa kukwima umwuka. Uyu mwuka duhumeka tuwuhumekera ubuntu. Nyine babeho neza, wowe warasigara ati okay, sawa. Ntabwo. Hanyuma Ntabwo ariko turi muri iki kiganiro kuko ni ubwa mbere nje. Oya, nta kibazo. Nahanyuraga mbasuhuza. Nta kibazo. Aka ni agasasangiwe. Yego, kano kantu reka twavugaho neza. Yego. Ikintu cyitwa ubwibone, wemera ko make up muri churches Yego. Ziremewe. Ziremewe? Muri churches bita ngo ni aba born again. Ziremewe. Aba born again. Yego. None utari